خلينو تزامو لايشو بايرو تيما ناهو بيكومي كاندي بيقوية تان أركون هاوني وريو وشو براكوكو نوكو يامبازا إيمانا كوكو يمبالا غزاش هللو تاشو هانو دي شو براكوكو والا براكوكو تاشو هاني مبالا غزاش دو شو براكوكو أركو إشتوكي مبالا بوسا نوكو دو تارورا إبتاك لزو كما نوكو مستمي يفو يخوفو هللو يا I'm not afraid to die.
Thank you.
imbaraga mu izina rya Kristo. Sande ko imbaraga z'ubasha utwaraga. Yesu ni we ukuri. Ubihewe ni imbaraga. Imana yokwizerwa. Imana yokwiringirwa. Imana ikomeye. Amen. Tumwe twishimire muri Yesu. Bino bihenyene ntabwo byoroshye. Ariko abakristo dukwiye kubyishimiramo. Amen. Kubera nasanze nabyo. Mubona ko twishimye ko tuzatuvuga ubutumwa. Uko abapagani bataramenya Yesu. Bakabatangazwa n'icyo cyatu yanyu. Ese abantu batishije ariko bakanezerwa. Bazabaza ese aba bantu n'abantu ki? Aba bantu bazabanezerwa mu byishimo mu bihahandi mu bapagani uko baramarira baba bari kubaboroga bataka abana barira abagore barira abapapa barira ariko usize atangara iyo twabuze abantu ariko tukanezerwa cyangwa ngo abo bantu nabaye ni bangabo akifuza kumenya abari bo none akamubwira ngo abona ba Yesu hama nawe akifuza kubita kuri ba Yesu amen ikindi cya kabiri nuko nzamwishimira ko ari inyungu ku Mana. Pawulo yaravuze ngo gupfa ntabwo ari uruhombo ni inyungu kandi umuntu iyo yungutse iteka ryose nta kindi ni ukugira gute ni ukwishima data yungutse itegereza gufatikanya nawe kunguka keretse namba atari umukristo ariko uzi ko ari umukristo yakoreye imana yirinze iriya akakubuga ubwo kiri tukaba tubihamya neza ntacyo tubuza kugira gute kunezerwa amen bene gutaraza haleluya abamuzi abamwishimye kandi ntabwo muzi ko atagiye mu ijuru ahawogera ifuni ariko uzi ko yagiye mu ijuru ni ukuri ntacyo tumutishima tuzamure ibiganza rero twishimane n'abera tubumbaze amen tuzamure ibiganza haleluya uriya atazamuye se ntabwo yizeye ko yagiye mu ijuru tuzamure ibiganza amen haleluya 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 amen mubarikiwe